ikintu akubwira kuri Princess Priscilla no muhanzi kazi mwize cyane wibera mu gihugu cy'America ariko kugeza kuri iyi nshuro uramutse ugiye kuri YouTube kandikamo Princess Priscilla ntushobora kumubona muribaza ati ngewe namukuye he sasa nongeye kugwa ikaze utagihwema ko dukurikirana umunsi ku munsi hano kuri Jazz TV Show. Uyu munsi rero mbazaniye iki? Mbazaniye bari he nanone nk'uko muhora muyikurikirana umunsi ku munsi ndabashimiye rero. Uyu munsi turi kumwe na Princess Priscilla akaba ari umuhanzikazi w'umunyarwanda wibera mu gihugu cy'America aho yagiye adukora indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye igibari he ni kajya gucika buri wa kabiri buri wa kane tuza tubahereza bari he zigiye zitandukanye kumbwira ko muri bari he ngufitemo na bonus uyu munsi urakeka bonus ndi bugwehereze ari iyihe Princess Priscilla yakoze indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye nk'iyi yakoranye na izo ndirimbo gusa yakoze kuko yakoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye yakoze indirimbo nk'iyi yise biremewe banza wumve kuri biremewe gato tugaruke mu kanya nibyashoboka kwinzira za busana Gatana Princess Priscilla rero yakoze indi ndirimbo ayita Kaka Dance. Banza humbe kuri Kaka Dance kugira ngo tugaruke mu kanya. I'm already drunk on your love. I'm already drunk on your love. Yeah. Una Kaka Dance. Nani wije ne. Una Kaka Dance. Ikintu akubwira kuri Princess Priscilla no muhanzi kazi mwize cyane wibera mu gihugu cy'America ariko kugeza kuri iyi nshuro uramutse ugiye kuri YouTube kandikamo Princess Priscilla ntushobora kumubona uribaza ati ngiye namukuye he rero nagiye kuri YouTube nandikamo Princess Priscilla ndazamura mbona hari channel yanditseho Sira itankanda kuri iyo channel nsanga niho Chano iwe ya yihindura izina ayita Sira Princess Priscilla. Wa pia ikuyewa asigazaho Sira gusa. Nawe rero nujya kumushaka kugira ngo wumve indirimbo ze uze kwandikamo Sira urete ubibona neza cyane. Twikomereze bari he yacu rero. Yakoze indirimbo nyinshi cyane zitandukanye. Ari iniyo yakoranye na Meddy bayita nka Paradiso. Banze yumve kuri nka Paradiso gatoya tugaruke mu kanya. Alright, nibyo nababwiraga rero. Princess Priscilla cyangwa Sira kuri iyi nshuro yitwa Sira yakoze indirimbo nyinshi cyane zitandukanye yakoze indi ayita icyo mbarusha banza bumve kuri iyi ndirimbo yise icyo mbarusha tugaruke mu kanya. Alright, nakubwiye ko mbafitiye bonus uyu munsi rero. Uyu munsi bonus mbazaniye ni uyu muhanzi kazi w'umunyarwanda kazi. Banza umve kuri indirimbo ya Rita Kagajo. Yes, no fans. Hanyuma tugaruke mu kanya. When I need a friend, wanna hold me close. Summer's gonna be alright. Iyo niyo bonus nari nabateguriye uyu munsi rero muri bari he y'uyu munsi turacyakomerezanye na
Princess Priscilla cyangwa umwite Sira kuri inshuro niko yitwa yakoze indirimbo yindi ayita Wabagahe. Wabagahe banza wumve kuri Wabagahe tugaruke mu kanya. Ndabona usa n'uwigasabo iwabo w'abantu Princess Priscilla rero siyo ndirimbo gusa yakoze n'indi ndirimbo ayita Warandemewe banza mbe kuri Warandemewe kugira ngo tugaruke nyuma yayo. Nibyo nakomeje mbabwira hano kuri Just iyi ni barihe nukajyucikwa na barihe umunsi ku munsi buri wa kabiri na buri wa kane nikagucike rero barihe ni hahandi tugenda tugaruka ku byamamare byo mu Rwanda byaje bikaba bigakora hiti cyangwa bikamamara cyane nyuma yaho tukaza kubiburira irengero barihe uyu munsi twa turi kumwe na Princess Priscilla reka nkubwire indirimbo ya nyuma kugira ngo twikomereze duhure muri video itaha. Indirimbo ya nyuma rero ya Princess Priscilla ni indirimbo yakoranye na The Ben yayise Nta cyadutanya. Komeza uryoherwe n'izi ndirimbo za Princess Priscilla. Iyi ni barihe. Ese nawe ukunda kino kiganiro? Bitwere kukanda like, ukanda kuri comment, utubwire ibyo twahinduramo. Turabakunda cyane cyane kuri Just barihe nakagaruka. Bye.